Ngo Pasika, ngo yabaye Pasika muri iyi minsi. Ahubwo byadanje, noneho byadanje manisha Pasika. Pasika ubundi turajya kuyivumba hewe? Kwa nuza kwa Pascal, kwa Pascal. Aha. Pascal kwa ntihajya buri kintu bita ikiryo, kandi ikintu cy'ikiryo nawe urabizi. Yewe, urabizi ebana gufutura siriye, urumva? Ejo bundi uri wayijyanye ku musigiti. Aha. Uyu munsi ngenda kujyana kwa Pascal. Pascal. Hey. Eh, urabizi ko nagufutuje byadanje, utaza kuzana ibintu byadanje nawe. Nta kintu cyitwa inyama. Ah, ikintu cyitwa nizere ko nawe uri mu mpigi Pascal. Sanze akantu kamwe. Kahe? Akantu kakandi gatuma inzoka icurama. Akazu kabye. Inzoka icurama. Maze ubundi bwo wagize ngo ari mwene se umwe biriya bintu ntacyo ni icyayi wakirimo bya bintu. Uravuga ngo Ariko ndahetse. Suriya hari akakwaga ku isi, gakwisi buriya nawe ubwiwe arabizi, arabizi. Ariko urambwira wowe intare. Ariko njye intare urayizi ariko. Gakwisi ubwiwe araninya, sibyo? I don't want peace. Ikaninya intare se afite intare, ntabwo ubizi ko afite intare? Ndabizi. Nayo ubwayo iraninya, ariko afite ikintu ntinya ubwacyo. Afite ipusi. Utinya ipusi, ariko ntabwo utinya intare. Cyane rwose. Ariko noneho cyane rwose. Ngo iki? Yewe, mumumbwire uno mugabo urashaka. Mukwege, mukwege. Yewe papa. Mwebwe ko ndi kumva muri mu bintu ngo Oya, nakubwire njyewe twaburanagaho nabyo. Turi kuvuga, urumva uyu mukapa bari ngo ntabwo atinya intare. Oya, ngaruka nabikubwire se, nabikubwire. Mikwege ibintu arabivuga. Itonde mbanze mbabwire. Oya, ibyo ntabwo birenze, reba dore n'ibindi birenze ibi. Ni mikwege nyine, ni mikwege. Yewe. Itonde mbanze mbabwire. Ariko mikwege niwe nyirizina uri kuvuga ngo ntatinye intare. Njye ntabwo nyitinya mwana, njye ntabwo nyitinya. Yantunguye. Oya, reka nkubaze kaga kwisi nibayo abayo nimbwa, noneho njyewe kugira ngo nabyemere. Biyemera, biyemera. Ariko njye nanayimena. Umuserebanya ejo bundi ntabwo wagukanze. Nkubwire mikwe. Ariko ubwiyemezi. Aba ngaba ibyo bavuga ntabwo abizi. Ariko njye We nitwijyaniye rata, nitwijyaniye Yesu niwabibonye. Noneho reka ami w'ishyamba katabura se aha turi. Umuserebanya wonyine. Wumve. Wamuhaye nyine. Wumve. Wagarukiye. Kuri umuntu w'umugabo watinya umuserebanya ari nkawe. Oya, wenda. Vugisha ukuri, ariko intare njyewe ubwanjye njye nukuza nkatera nka Ariko njye namubajije. Gajwigiriza, sibyo? Iki se? Wihagazeho mikwe, kamubwiza ukuri, hari ahantu hari impande y'urugo rwiwe, inyuma y'urugo rwiwe hari igiti cy'umwembe bakunze kuryama impyisi. Njye ntabwo nyite we mukubite. Uri seri? Uri seri, ngenda bemeza. Reka tugende uhace, nuhaca kugira tubone uko twinjira gakwisi, nuhaca turabona kujyayo ngaho. Kugira ndenge aho hantu hari intare namwe muzi. Turakwereka kugeza imbere, turakwereka Mama ngaho sha. Watambuke. Nta kibazo, nta kibazo rwose, ngaho tugenda. Ako mikwege ushaka kuba hari ibintu bimukoresha. Mikwege, mikwege. Turabihorera, ntabwo babizi, ntabwo babizi mwese muzi. Mwe tugende. Turabimenya. Kuki atinye ipusi natinye intare? Reka tujyeyo tuba turebe ukuntu ya mikwege noneho ibyo yigize. Barahakwereka, ugenda uhatambuke. Ako twagiye se, twagiye. Ahubwo twebwe twe dusubiye inyuma ho gatoya. Reba hano nyine ni he? Kankuragire. Urakatamo hariya. Dore kiriya giti cy'umwembe. Kiriya kiri hakurya. Gitambuke, hariya haba impyisi. Iki ngiki gikureba hariya gutya imbere yanjye. Nutagira ikintu ubona ugaruke. Ugaruke. Nugira ikintu tubone ubona kujya kwa gakwisi. Nugira ikintu ubona ubanze uhangane nacyo, ubwo turamenye ko tujya kwa gakwisi. Ibyo mushaka mwebwe kujya kubona najunguje intare kabisa, natire nkakubita hasi. Yego. Sawa. Sawa, hariya si hariya? Wowe urazi. Mwe mushakira isanduku hafi. Ariko yiki wowe yiki, ahubwo baba bagushakira iyawe. Ngaho gerayo. Ndajyayo. Utangiye kujugunya. Humira wowe, humura, humura. Utangiye gutitira. Abuna muheto ntabwo banyicisha ra. Intare. Abahamba nabiyemeye, ariko ndagapfa ndapfuye. Hamba naba. Jewe humura humura. Akwitisha ni ahantu ugira ngo Iki giti. Ahantu hararenze we. Nakubwiye we wiyemera ubaye ntakenda kurasha. Njye n'uwo mwavugaga ndabyiboneye. Ubaye iki? Kandi kwa wigize igihe yawe. Numvaga nayihari. Shama byihorere. Impyisi mbonye hari uzi ukuntu kingana, ni igitumbi kingana gutya, n'ikirabyo kizana ibintu by'imihondo bitabaho. Ahubwo tugende, mumbabare tuva hano rwose. Tugende, Kuko tujya he? uzi impyisi mbonye hariya? Oya, waba uzi impyisi mbonye hariya? Wayumvisha se? Nawe wajya wayumva, nawe ndi kuyumva kandi nababwira kugenda. Ufatire. Hello guys. Turabashimira mwebwe mukurikiza 3D Rwanda. Tubashimira kahinga byagiye. Hello guys, turabashimira mwebwe mukurikira Rwanda kubw'urukundo mukomeje kutugaragariza nk'Abanyarwanda. Yewe nitwa Kizo. Bakaba banyita Shogwe. Nanjye bakanyita Jeje. Mukomeze kuturayikinga, mudukomantinge, mudusheyaringe, natwe turahabaye. Oya, nimwibagirwe subscribe. Byose hamwe. Banyarwanda, nimubitugaragariza Imana izabaha umugisha, kandi natwe tuzabaha umugisha ku Mana. Mukomeze Imana muduteze imbere. ibakomeze ibahe. Turabarambuye.